Bite mwana we? Asa komeruka mu cyaro wenda kugufunga kubera kwiba mwana. Wageze mu mujyi urabireka cyangwa uracyakomeza kwiba mwana wa? Oya da, ntabwo nkiba da. Ntabwo nkiba rwose. Dore mu mujyi rwose ubu ngubu mbayeho neza. Meruka agasuperi rero ari kwivugisha mwana wa, ngo agiye kukuroga, ngo kubera yuko mwana wa wamutwara imyenda y'umugore urayigurisha urayitorokana mwana wa, agiye kukurogeza. Ubwo rero numvise ari kuvuga ngo barakohereza ibintu ngo mwigi mwana wa, uzajya wirinda kurya amagi mwana wa. Ubwo rero ni akazi kawe, kuko rero ni ingeso yawe mwana wa. Ubwo bizagukoraho, ubwo n'inda yawe uzaba uzize mwana wa, nubiryaho ukabirengaho mwana wa, wirinde, ni akazi kawe mwana wa. Ntuzikorera inyonzo ku mutwe, ntuzajya ngo sinakubwiye ntugire.